banyakubahwa bayobozi bakuru b'inzego z'igihugu cyacu, banyakubahwa baturage badutabaye ba Gatagara n'abo mu nkengero cyangwa n'abaturutse kure, nshimye umwanya mumpaye kugira ngo mvuge ku byerekeye urugendo rwa Jenoside n'uburyo twayorokotse. Nk'uko bari babivuze rero, nitwa Rwirangira Felix, nkaba nkomoka ku Gasoro Ishore, nkaba mwene Mugabo n'Ingwe Dionise. Namukangoga Clotilde. Mere nyuma gatoya hari ninjira muri Jenoside neza, reka mere turi abana gato Rwigema apfa, kuko nibwo twahise tubona ubukomere bw'ibizaba. Nibuka aho twigaga, ndumva twarahawe konji bivugwa yuko tugiye kujya guhamba ibintu bitaga imitumba, bikaba ari byo bihwanye nyine no guhamba Rwigema. Ibyo bivaho tugira ibyo tubona by'amasinye menshi, ariko tugaruka mu buzima bwo mu ishuri turiga bisanzwe. Dore yuko iyo nitegereje usanga tutaranigaga, kuko primaire hageraga ikintu ngo habaye kirima ngirahindutse, tugahita twigira mu ndirimbo za Muvoma. Inyinshi nizo twabashije no kuzingatira mu icyo gihe. Jenoside rero yegereje gakeya, habaye ikintu cyitwa ngo ihanuka ry'indege ya Perezida Juvenal. Twebwe nk'abana twishimyemo gake, turavuga ibyo ari byo byose. Ubwo wari uri ku ihembe ry'abicanyi apfuye, bishobora kuba bigiye kutubera umugisha. Ariko ababyeyi bacu, kubera ko barebaga kure babibonaga, papa hari ikintu yavuze, ariko kuko twari abana twebwe ntabwo yatubwiye. Ariko yaravuze ngo akagiye kuba gashobora kuba karuta akabaye kose. Turaceceka twebwe, kuko ntabwo twumvaga ijambo uburemere icyo rizingatiye. Twigiye imbere gato rero, ubwo twebwe Habyarimana amaze gupfa, ndavuga wenda nk'umuryango wacu n'abo twari duturanye dufitanye isano, ntabwo twongeye kurara mu rugo. Mu rugo hararwaga na papa, ndavuga mu rugo rwacu hararagamo papa, hakararamo Kadete, twebwe ntago twaroraragamo. Bigira imbere gakeya tugenda tubona ukuntu bizunguturana. Noneho ngiye kubona mbona twari dufite umuvandimwe mukuru wacu wo kwa data wacu, uba kuva navuka ntabwo yigeze aba iwacu, yabaga Igisenyi yitwa Musonera, yatwaraga bisi. Tubona nawe yaraje ariko aratubwira ngo muri iyo minsi aratubwira ati ibintu byarakomeye, ubu nanjye nivanguye n'abakiga ndamanuka, kuko ho nta nubwo bangirira pardon na gake. Noneho kubera ko twebwe twari dutuye rero no ku muhanda, hari amagambo twumvaga, yaba arahise avuzwe n'umusinzi, yaba arahise n'uwivugira, ariko rikamucika twebwe tukaryumva kuko turi ku nzira. Abavuga ati ahangaha nitwe tuzahatura, avuga ati ziriya nka ziriya uyu ufite n'inzungu ngiye nizo nzifatira, abavuga kwa data wacu ati ngiye nziturira muri iriya nzu nshyashya bamaze kubaka. Tukagenda twebwe twumva imitekerereze yabo. Noneho cya gihe rero kiragera ku itariki 23 z'ukwezi kwa 4/1994. Mukuru wanjye witwaga Jean Pierre we yari amaze nka
kubona yuko uyu munsi haza gutangira genocide arangije aravuga ati ariko ubundi yarafite inkoko yarafite ukuntu yorora inkoko hejuru nko muri etage aravuga ati rero mureke twitangirire twirire ibyacu ndabyibuka yuko interahamwe zaje twamaze kotsa bamwe batari barya njye nari mfite n'akaguru k'inkoko rwose ndabyibuka ariko kubera ko hari hamaze umwanya bizunguturana ariko turindiriye yuko batugeraho nibwo rero umuntu umwe wari uvuye mu byo ku isoko yavuze ati amakuru nsize inyuma ntabwo birenga umwanya mutagize ikintu mubona izuba ryaravaga ari nimugoroba ririmo rirahumbya tugiye kubona tubona baturutse hirya y'iwacu mu muhanda nyine usa nkuva aho twitaga mu kaje vuba tubona interahamwe zije zasizoye ikintu twakoze ubwo buri wese yahise agenda ukwe njyewe amahirwe namanukanye na wawundi witwa Musonera umwe wari usa nkaho ataherukaga iwabo kubera akazi nyine yabibereye mu Rukiga turamanukana njyewe narabibonaga yuko atanaheruka n'imirima n'inzira atazizi ubwo turamanuka njyewe nawe nitwebwe twamanutse dushoreranye tumanuka dusa nkaho tujya abazi wende wacu ubwo twamanukaga dusa nkaho twerekeza nk'ikigoma ariko duciye za shortcut inzira zisanzwe mu mirimo Musonera rero we nta kubera kutaheruka wabonaga ikirere arakireba ariko ntabwo azi ahantu hari inzira turamanuka tugera ahantu hari urubingo rwacu rwinshi arambwira ati rero ubu ngubu gahunda ukuntu imeze buri aha ngaha ubwo abanshyize mu rubingo hagati arambwira ati buri aha ngaha reka mu kanya ndakubwira igikurikiraho ubwo urumva ruguru iwacu batangiye nyine interahamwe zatangiye kwibomorera gukubita amazu kureba mu biraro kuzihitamo inka n'ibindi byinshi noneho Musonera ndamubwira none se uragaruka rya kakaguru kanjye k'inkoko ndakibuka nari ngafite ariko ntabwo nongeye gushunaho ubwo nibera hagati y'urubi urwo rubingo rwari urwacu ariko rwari runini ku buryo nanjye aho ngaho yaranshyize nari ntare nageramo kandi njya mpajyana n'abashumba Musonera hashize nk'igenda kuba nko mu masaha urabona mu masaha yakabwibwe aragaruka arambwira ati hari ikintu wumvise nawe ubwa ndi kumva iwacu ruguru bahondagura urumva n'amagambo menshi mabi ntishobora kuba bikaze kandi ubwo njye nari nambaye agasengeri ubwo nta bintu byo kureba ngo umu buri murandya nta kintu byari bimbwe ko urumva ko twebwe mbere y'uko bica ababyeyi twari tumaze hafi ukwezi twihishe nari maze kugera experience rero y'igihuru ubwo Musonera aje rero ambwiye ukuntu ibintu bihagaze arambwira ati ubu batangiye gucuraguza ba papa batangiye kubatembereza bababwira ububi bwabo babacunaguza so we avuga papa barimo baramubwira ati iyambaze se ya mana yawe wajya kudukangisha arambwira ati rero birakomeye ni ukwirwanaho mu kanya ugiye kwira tugiye kureba uburyo tuva hano ishuri ndamubwira none se ubu ngubu ni njyewe nawe twijyana turabigenza gute nta wundi muntu ubwo urumva ni twebwe dusa nk'aho twari turi kumwe noneho ubwo dutandukana gatoya sinongera no kumubona ntiyongera no kugaruka njyewe rero ubwo umutima urambwira uti ese nzamuke njye iwacu ndebe ukuntu bimeze ntambike se ndebe ingo nyuraho ni ukuvuga ngo navuye mu urwo rubingo nca hagati y'umuntu twagabanaga isambu witwa Mpyisi nzamuka nerekeza ahantu bita kwa Karaveri ubu yari umuturanyi wacu nawe tugabana isambu
ngezeyo umusaza Karaveri mubwira mubaza mbere gukuntu hirya iwacu bimeze aravuga ati mwana yarashaje aravuga ati mwana wanjye hano haciye interahamwe nyinshi zo mukaje vuba n'izaruguririya zose zerekeje iwanyu ariko bashobora kuba batari batangira kwica ababyeyi banyu ariko nicyo cyerekezo ndavuga nti bya bintu ni seriye ndangije ndasirikira gakeya nsa nk'uca inzira yindi yo muri asambu yacu kugira ngo njye kumva urundi rugo mu nguni rusa nk'aho hajyaga kuri ruhobo abantu bitwaga kwa Eliyazari ubwo niwe muhutu twari duturanye wa mbere ubwo yari aturanye na data wacu ndavuga nti bya byose ningera hariya ndumva amakuru ariko ntabwo ngiye naca mu muhanda ngi wacu bambwira ibitero byamaze kuhaza ngezeyo mitansanga hariyo urumva muri abantu bari mu rugo hari umwana w'umwuzukuru wacu mitansanga ariyo hari umukobwa wo kwa Eliyazari yarameze nkaho yabaye amufashe ndebye ubukana n'ukuntu bari gutekereza n'ukuntu batari no kuvuga nabonaga bari kumisha ndavuga nabangaba biragaragara yuko tutari guhuza kagebe n'igendere subira kwa Karaveri ngeze kwa Karaveri mitamahurira na Kadete mushiki wanjye mutoya bucuru arangije arambwira ngo jyewe ngubu namenyereye kuko papa bamwishe hanyuma barambwira ngo nimbe ntembera gakeya ngo bari buze kunyicira aho bashakira ntangije namubwira none se ko papa we bamushinjaga ibintu bikomeye cyane ingenzi abasore bagiye mu nkotanyi imbunda ati we ticyakora hari abatari bagenda barimo bararwanira imyenda yambaye kuko papa yari arimbye yari yambaye kositimu nshyashya yari afite interahamwe nazo zikavuga irabi yanjye undi nawe ngo irabi yanjye undi nawe irabi yanjye bararwana koko ubwo ni nabwo Kadete yabonye ahantu hari abaca ndangije rero ngiye kubona mbona na mimaraje uyu turi kumwe duhita twikoresha inama twikoresheje inama ndababwira nti ngiye igitekerezo cyanjye tuve hano ishuri twihuse n'ubundi ibintu twagiye tubabonera ni byinshi kuva papa agiye iri ni isomo rihagije kugira ngo tubone yuko ari twebwe dukurikira noneho uyu mugushiki wanjye arambwiye ubu se turaca he se turajya he jyewe ikintu cyahise kinzamo cyaho tujya narababwiye nti rero ukuntu mbyumva twebwe ikintu cyoroshye ni uko tuva ishuri kuko hano ishuri bose baratuzi icyo ni cyo cya mbere icya kabiri ntawatugirira impuhwe icya gatatu baratuzi n'imitungo yacu umuntu ntabwo yashaka kurya ibyayo ngo anaguhishe Kadete arambwiye ati ibyo bintu uvuze nibyo ahubwo twatinze ubwo aho ngaho kwa Karaveri twari turi nubwo twikoresheje inama nta nubwo bazi ikintu turi kuvuga twakoreshaga ubwo muri iki gihe babyita sirenge nta gusezera nta ki ducunze ku jisho icyiza ni uko Karaveri n'umugore we bari bashaje
tunabazirumva umugore wa Karavera yagiraga n'isano n'uwitwa Sakindi wabaye konse imyaka yose wa Gasoro wajyaranaga inzika na papier idashira tubatora zamutse tuhita duca ku muntu witwa abantu bazi ishori ahantu witwa kwa Gitori Kalisiti tuzamuka twerekeza iwabo muri Sandonyi urumva nabo bari abatutsi ariko ubwo twashakaga inzira kugira ngo tunyure mu ishyamba rya shori ridukavaringe kugira ngo tuze kunyura handi twitwa Kajeva ku kabari haba abanywe cyangwa nakwita muri rompoye y'interahamwe tuze kubona ku buryo tuberereka mu iryo shyamba turazamuka tugeze hejuru y'ishyamba inyuma yo kwa Uziyeri nyine tugera hano twaga kwa Kazimiri yari afite abagore babiri tubona uwitwa Bonifirida wabonaga nyine niko nabyita yageraga umutima mwiza muri kiriya gihe tuba tumubajije turamusuhuza arangije avuga ati niko se mwabana muri hano turi hano hanyuma se ko mwerekeje hano bigenze gute taramubwira ibyabereye iwacu nyine we ngo none se ko ntabasha kubahisha mukaba muje hano ngo muragira ngo bigende gute turamubwira ati twebwe twiyerekere inzira nziza twanyuramo dutaraverisa iri shyamba rya shuri aratwereka hatweretse kubera kurumva twari twatangiye kugira ubwenge ntabwo ariho twaciye kuko twaravuze tuhenda hari ubwo yatwereka inzira agahita dukurikiza abantu dukata mu yindi nzira turagenda ishyamba turaritaraverisa yitwa kwa Yosiya twambuka dusa nk'aho twerekeza Serikire kuko twumvaga nituzagera hano Gatagara kuko ariho papa yakoreye igihe kinini bazatugirira impuhwe turaje tugeze ku mukingo twageze ahantu ku mukecuru witwa Kabageni aratubwira ati reka mbaho urumva twari dufite igitekerezo cyo kuza hano twa kwandangamira ni hano hepfo papa yari yaramubyaye mu batisimu ni bene b'abantu yabaga agenda yigisha kuva mu bupagani numvaga ndangamira nituhagera ari amahoro hanyuma tugeze kuwo mukecuru Kabageni nawe ashobora kuba yari umututsikazi ariko w'umupfakazi ntabwo nigeze mbona afite umugabo kuva namumenya aduha umwuzukuru we ubwo urumva hamaze kuba nko mu masaha atatu saa tanu aduha umwuzukuru we twari utunyugu watwambutse umuhanda kugira ngo tutayoba tukajya ahantu witwaga konse witwa Ndwanyi kuko tutari tuzi inzira tukaba tumeze nk'aho twakwigusha mu ntera hamwe uwo mwana w'umuhungu aratwambutsa tugeza ku muhanda hari ahantu hitwa mu gatoki turataraverisa duhora n'umugabo w'igicumba ntabwo mwibuka uwo mwana we yahise asubirayo umugabo w'igicumba turamubwira ati watweretse inzira njya kwandangamira arayitwereka turayibona tuyigendamo tuyobagurika ariko finally turahagera tuhageze rero kwandangamira nge numva ubwo tugiye guhishwa bakidukubita amaso umugore wandangamira ari umututsikazi ijambo rya mbere nge yahise ambwira ahise avuga ati nimbe n'abantu bakobwa wowe w'umuhungu uwitwa umuhungu wa hano witwa Gisaga arahita kurangiza mbyumvise gutyo ndavuga se uyu hano naye nizeye ubwo bashiki banjye mpita mbabwira rero mube muri ahangaha ngiye kwirwanaho ubwo nibwo nagiye hari ishyamba ni ishyamba ibyo byose naryitaga irya Gataga ko ntari impazi uvuye nko kwandangamira ukinjiramo hasi hari ahantu uhita uhura n'ishyamba ndijyamo jyewe ubwo bashiki banjye mbasigayo ndi mitangira ndeba nyine igihuru cyiza mitangira n'ingorane nkigeramo igiti kubera imvura yagwaga ari nyinshi igiti kiba kirangwiri kingwiriye ndavuga ariko se n'ibihuru se tutangiye kugirana ibibazo ndangije nsubira inyuma ndabanza ndicara hashira umwanya wumva hari harimo n'amazi ndavuga rero reka nongere njye kureba abashiki banjye butari bwacya
mbabwire gahunda ukuntu imeze twimuke ibi bice ndagenda mageze ndababwira nyine ndababwira nti hano hantu tuhave twigendere mfite nari natangiye kwa managing nk'aho nange ndi interahamwe ndababwira nti hano hantu tuhave twigendere urumva batubwiye yuko Gisagara urumva ndangamera afite hari undi mugore hari wapfuye abo bari abana be bakuru niba mukase yatubwiye ngo Gisagara yahita akurangiza namwe n'ubundi yahita barangiza muze twigendere turazamutse twanaciye kwa Gisagara ndibuka yuko yari atuye hariya haruguru tuhageze twambutse umuhanda duhita tujya mu ngo za hariya ntabwo nzizi zose ariko hari umuntu witwa Bimenyimana Celestin yari afite umugore abantu bitaga Bakusi nawe hari yaragiye jenoside isa nk'imusanga ahantu ari uwo Bimenyimana nubwo bwa mbere nari mubonye ariko yahise atubwira ngo mujye mu nzu mujye mu bandi bana mufite n'amahirwe ntimugasohoke umugore wanjye ntahari nta n'undi muntu mwebwe ntimugasohoke ubwo tuba tugiye mu nzu n'abana be rwose tumera nk'aho tuva indi imwe ariko kubera ko nabo baturanye n'abandi bantu bameze nk'aho harimo akadugudu niba ariko nabyita abantu bagenda babimenya gake gake urumva rero baziraga umuhungu ubwo Bimenya Imana abaramfashe arambwiye ati rero reka mujyane hariya hepfo yenda bashikiwe basigare hano anjyana ahantu uciye hano kwa Rubibi ntabwo mpibuka neza n'umuntu uwo muntu ntabwo nahamaze umwanya ariko Bimenya Imana warahaze mpageze uwo muntu yari aturanye na nyina n'abandi bantu mpageze mbona berazurunguturanyije ukuntu ariko bakamisha simbibona ndangije nanjye mpita nigira inama ko nahitaga mbibona mpita nigendera ubwo ngiye jyewe ntabwo nasubiye kureba bashiki banjye icyo nakoze ni iki nazamutse mpita njya kuri serikire njya ku muntu witwaga Abdul Karim yari umusirikare ariko kiriya gisirikare sinzi ukuntu cyari kimeze abantu bari nitahiraga n'imbunda mpageze nsanga ameze nk'aho ari nk'umusitari akaba umugore we yaravaga indi imwe n'uwa Emmanuel Nzaramba bose bari ab'ikigoma kandi bari abatutsikazi noneho kwa Abdul Karim mpageze masanga mubyara wanjye Cadette arambwira ngize Imana ubwuje ubwo turaganira nyine mubwira ukuntu ibintu bimeze nawe ntitwaherukanaga ndangije kubera yuko Nzaramba ariwe shefu w'interahamwe hariya kandi yari akomeye noneho kubera ko yari afite umugore w'umututsikazi hari murumuna we wari uhari ariko kubera ko urumva ava indi imwe n'uraho ngaho kwa Abdul Karim yari ari sefu we yari amaboko meza arangije arambwira ati rero ngo no nkujyane kwa Nzaramba nta muntu uzajya ubimenya kubera ko ari interahamwe wigire mu nzu uba ariho wibera numva ngira inama nziza turahaza ubwo Nzaramba arimo arihigira nyine ni shefu bikaza ariko mageze anshyira mu nzu iriho sima nta n'agasambi kari karimo ndicaye ngiye kubona mbona Matilda araje wari umugore wa Nzaramba arambwiye ndamusuhuje nzi yuko ari impuhwe ngiye kubona mbona ntago biri kucamo neza ndangije ninjoro ndabacunga kubera ko nari nzi yuko nimbabwira bibyare ndi sura ndabacunga nurira igipangu mpita nigendera ngiye ubwo nagiye ahantu hitwa bahita mu ki hano munsi gatoya yo kwa ahantu bita kwa Karegiya no munsi yo kwa Bayosiya bahita mu Kigerimani ubwo aho ngaho ba shefu abitwa Barigani afite nawe murumuna we witwa Inyanse nawe avuye mu gisirikare niba byari kuvamo niba ari uko yari bihaga ibibare ariko bo bafite uburyo baganiriye hari ubuterangwa bw'ukuntu bazabukora bazabanza bakarya ibyacu nta muntu bashaka kwica ngira amahirwe mpageze
nsanga hari inzu bafashe bashyiramo abantu urumva hari umuryango kwa sogokuru wacu rya migina hari bamarume hanyuma nsanga abagore babo niho bari tujyamo tuhageze barambwira ati ibi bintu rero wowe w'umuhungu ntukazajye hano ubundi bahageneye abagore wowe ntukazajye usohoka nkazajya nigumira mu nzu turahabaye tukazajya tunarya muri iyo minsi nabonaga hari agahenge ngeranyije n'uko nari meze haje rero umuntu watwaraga imodoka yo komine Kigoma yitwa Bihezande ubwo yaje we kuza ngo nuko dusengera ariko muri make yagira ngo areba abantu bari mu nzu ko bangana ni nko kutubara kuko abandi wabonaga batari bagira ubugome bwo kutwica ubwo Bihezande araje agasenze ejo aragarutse ubwa gatatu haje igitero we ubwe yizaniye cyo mu ruhango cyuwitwa Gahini kubera yuko impamvu yamuzanye nuko Bihezande yabonaga imitekerereze y'abari hariya inyuranye n'iyi noneho nawe azana igitero cya special kandi byitwa yuko nta n'uruhara bigizemo ariko baje ngiye baraje bahita bansangana n'aba bantu bose nicaye imbere y'inzu nanicaranye n'umwana twanganaga wo kugasoro kwa hoteleshi yitwaga Muzehe Muzehe ababonye ngiye kubona mbona abize icyuye ngiye kintu nakoze nahise mpaguruka mu kinyabupfura nk'aho wagira ngo abo bantu nta n'ikintu dupfana ndahaguruka ntere intambwe ya mbere ntere ya kabiri ariko Bihezande yarahagaze nk'ahagana hakurya y'umuhanda nk'aho abo bantu atabazanye interamwe mira amagara yambwira ngo rajya henda avuga nti ariko ntingewe narinje kureba abatutsi ukuntu basa niragirira nk'ahari haruguru kwa Kayugi yarambwa ngo ngihute hute amahirwe urumva nta bantu babaga batuze hari ngo bahite bavuga ngo uyu ni uwo kwa kanaka ubwo mbane yambukiye umuhanda ya modoka hari akamodoka bari bazanye ka Mazda sinzi hari imodoka zikora taxi voiture mu bice bya Cyangugu cyangwa Zagoma zifite amabutu maremare ako kamodoka niyo forme kari gafite bapakiye ndeba ubwo nambutse umuhanda nsa nk'ugiye handi wacu nyine ndagira barapakira ituru ya mbere barapakira ya kabiri ubwo babatwaraga mu ruhango ubwo ikintu nakoze nararindire kugira ngo ya modoka igaruke iragarukira pakira barabatwara bose muri iyo nzu ubwo mugoroba mba ndokose ubwa mbere ari jye wa mbere muri iyo nzu icyo nakoze ni iki rero nahise mvuga nti reka njye gushaka abashiki banjye numve niba bakiriho mba ngiye ahantu ku mukingo hari haruguru hitwa kwa Wihoreye iwabo w'umugabo witwa Habimana nk'urwo rugo nta muntu n'umwe nari nzimo uretse Habimana ni abantu tutagendaranaga kuko Habimana yari inshuti yacu kubera bakuru banjye Habimana ubwo ariko ubwo hagati nagiye kureba bano bashiki banjye nababonye ahubwo ndababwira nti rero tujye kwa Habimana turebe yuko hari ikintu badufasha turahaje Habimana adukorera ubuvugizi bushoboka bwose twanasanze abantu benshi kuko afite abantu bavaga indimwe twasanze Muhutu yaratashye n'abana be n'umugore tuhasanga uwitwa Nyiribakwe tuhasanga Nyagisaza tuhasanga Nyiridande tuhasanga uwitwa Ndayambaje Rosa mushiki wabo yabarushaga ubugabo kandi ari umugore Nyirabahutu ubwo na Wihoreye na murumuna wabo umwe w'umuhungu Ndayambaje twagezeho ibintu byahise bitubaho Rosa yabwiye Habimana ati wowe nta soni ugera wowe ukazana izi nzoka muri runo rugo ihutishe nge rero iyo byagendaga gutyo nigiye wahitaga ubundi ugenda mbere Habimana ubwo ahita amfata ukuboko nk'umuntu nsohoye bamimibo narahabasize gakeya kubera ko urumva jyewe nigiye na buryo nahoraga ntera ikibazo aba anyujije wabo munsi y'urugo ari kujijisha ariko ntago aricyo yashakaga yagiranga njyane yari afite ntibari murumuna yari murumuna wo kwa se wabo hakurya y'umuhanda witwa Berekimasa abo bantu ndi kubabwira nta n'umwe nari nzi imbere y'intambara ya genocide akabawe yari umusore afite inzihora ikinze kandi yari umukristo
ubwurumva jyewe anjyanayo sinzi uburyo yavuganye na Berkimana sinzi uko byagenze gusa nibonye muri iyo nzu y'umusiribateri udafite umugore nta n'ikintu yari afite mu nzu uretse uburiri abangaba rero nabo Habimana niba yarabafashe abajyana ahantu hepfo yo kwa barwa mukwa ahantu bitwa ku mugore bita Hawa Hawa ngo ntawe narinzi nabangaba ntibari bamuza arangije arababwira mwabana mwese muri aba tutaraba kwa mugabo n'ingwe yo ineza ya sosha nimwegire mu nzu ubwo gemba ngumye hahandi kwa Berkimana none kwa Berkimana rero nahavaga kwa Berkimana hamberaga ikibazo kuhinjira kubera ko urumva kumanywa naho hari hameze nko muri rompoye kubera gusaka umuntu witwa Candide Candide baramusatse bakamvumbura avuga ariko noneho ndangije nkazajya njya hahandi hitwa mu Kigerimana urumva ko babandi bari barabishe baragiye ariko ngiye nkajya gusirikira kugira ngo nze kubona uburyo nta kwa Berkimana ariko ntago nahirirwaga ngiye nagendaga nkaza kuza ninjoro kandi Berkimana nti twavuganaga nasangaga akinze iwaba witwa Petro nira mushiki we na nyina babaga mu nzu yo haruguru nkahita nitsimba mu gakoni nkihagararamo nk'igiti cyegame abitwa banzanama nabo bakaza guhiga ubwo nibwo bahigaga bahiga Candide kuko bari barisha umugabo we Gerigware bamwicira ahantu biti buruba bamuzana yarapfuye agahinda karabica kuko batamwishe barongera baramwica bwa kabiri ariko bababazwa nuko atari bo bamwishe ibyo kubera ko nari ndi muri iyo nzu narabyumvaga kuko bamuzanye iruhande rw'urugo rwabo kwa Gerigware na Candide bari begeranye naho hano nari nihishe urumva byose giye narabyumvaga ubwo rero bakaza izo nterahamwe ziherekejwe na Nzaramba rwose Nzaramba amahirwe nagize yaranzi ikintu nashimye ntiyanyishe ariko nta kintu yamariye ariko yamvumbuye inshuro eshatu atari gushakishwa hashakishwa Candide nkagira Imana iyo bavumburaga umuntu nta kintu bamukoragaho baramufataga bakamumushyira urumva banshyiraga Nzaramba njyewe kubera yuko babonaga yuko atari kunshaka yamfata ukuboko nanjye nkareba uburyo mucika gakeya nuko nagendaga ariko kuko nta rundi rugo nageraga ngomba kuzajyamo n'ubundi nagarukagaho ngo ko Berkimana ntabwo yegeza nyirukana n'ubwo byangoraga kugira ngo mpinjire ubwo rero nibwo naje kwigira inama ndavuga nti reka njye kureba bashiki banjye ukuntu bimeze njya nanjye hahandi hepfo kwa Hawa mpageze nsangayo bahamaze nyine nk'iminsi ibiri ariko nsangayo umuntu witwa Tantine Francine nako Françoise ukora muri Beka ndumva hari abamuzi bari bamutegere nate ngeze mubonye mita mbona ameze nabi cyane ngira abashiki banjye rero uvuga mwebwe nime muri aha ngaha ariko jyewe ndikomereje njye iyo namenyaga amakuru yabo byabaga bihagije mba nigarukiye muranyihanganira impamvu ntegeze mvuga amatariki iyo nababwiye ya 23 niyo nibuka kuko navuye mu rugo aribwo bishe papa indi minsi yose ni mu gihuru ni hanze aho ngaho nta radio numva ngo ndamenya ngo uyu munsi n'uyu nta tariki nabashije kumenya noneho handita rero mu Kigerimana nihutishije ubwo inkotanye nazo nta kizere twabaga dufite yuko zizaza kurumva no kutamenya ayo makuru ngo menye zigeze he ariko natangiye kumva amasasu ubwo ngereranyije n'ahantu nari ndi hariya mu Kigerimana zari zirenda nko muri kilometero nka 20 cyangwa 15 noneho nkabona n'abantu batangiye guhunga batangiye kuzamuka bigaragara ku muhanda yuko hari activite y'abantu bari kuzamuka bata ingo zabo aha ndavuga ntubwo bitangiye kumera gutya
reka twicange nabo abarokotse bizabagora ariko ubwo nsubiye inyuma gake hari ahantu nagiye hariya ni nko mu byo mu gatoki kubera zanyeno zanjye z'ijoro hari umusaza nabaje ndamubwira njyewe ndi mwene kana nagakuru k'iwacu waba uzi arambwira ati ndakazi bimeze gute ati iwanyu barashize papa wawe baramwishe ndavugana ibyo ndabizi ngo ariko nyoko ariho yarasaze numvise ko mama yasaze nahise mvuga nti ubu barashize nta kindi cyamusajije ikintu nakoze nahise nsa nkaho nigarukira muri za nzira zanjye kubera nyine gusirikira nje mu bice bya serikira urumva nagira ngo nerekeze muri cya gice nsa nkaho nihaye ntaremeranyijwe nacyo hari habita nyine mu kigerimana ngeze mu bice bya serikire nsanga ahantu bishe mukuru wanjye ariko arimo yaraborogaga ako ntazi ibyo ari byo avuga ngo inyota inyota ndavuga ariko uyu muntu ko mwumvise umwanya urumva kubera ko habaga ari nijoro interahamwe zigeraga muri pose cyane we rero urumva baramwishe baramucocagura ariko asigarana nyine umwuka wa wandi wanyuma mucaho mpeta mbona nta mazi mfite nayo nabona sinamusuhuza sinamuganiriza ndikomereza nigira muri ka gace kanjye imana yari imeze nk'aho yankatiye mpageze mpita nsanga byakomeye inkotanyi ntabwo ziri kuri ndiho ndabyumva yuko abantu nyine abanyabugoba ba mbere bari batangiye kuzajya bacaho noneho ndangije ndavuga nti hano hepfo ko hari ahantu musoni hari umugabo witwa musoni wari utuye hariya nyine nawe yari ahishwe hariya aho mpita mu kigerimani ntangije ndavuga nti ku musoni ko hari ahantu twigeze guhurira ku muntu umuhishe niba yitwa nkuru nziza ntabwo yaba akiriyo yenda kama makuru ko mbona ibintu byatangiye nko kuyogayoga ntangije ndavuga nti reka nsubire kwa wa mukecuru witwa Kabageni hamwe nigeze guca kera ndahaca mpageze Kabageni uwo mukecuru arampa inshyushyu arambwira ati mwana wanjye isubira ahantu wari uri nibyo byoroshye ibintu birakomeye kandi hajemo noneho n'interahamwe nyinshi zaturutse hirya ziri kugenda zizamuka inkotanyi ngo ziri hafi nigarukira hehe muri ka gace kanjye ndangije mpamara nk'undi munsi ngiye kubona mbona noneho n'interahamwe amasasu noneho nyumvira hafi mbona n'interahamwe z'aho hafi zitangiye nazo gusa nk'aho zifata imyanzuro zimwe zikazinga nyine nkabibona izindi ntizizinge izindi zikasa nk'aho zivuga ngo zagenderaho hari aha ndavuga nti ibi bintu birakaze ndangije mpita ndeba hari umwana mubyara wanjye witwaga Rusenda ahantu urumva bari abahutu bahariya mu kigerimani batubereye abana beza bagiye baduhishamo tukagenda twabaga tunazi mu rugo ahantu umuntu ari Rusenda mbagiye kumureba ndamubona musangana n'undi mwana nawe twanganaga witwa Claude wo kwa Fidel Safari ndababwira rero ikintu nje kubabwira ni ikintu kimwe mumbabarire ntiduhunge kuko niduhunga turagenda duhite dusanga za nterahamwe z'iwanyu iz'iwacu iz'impunzi izitureba zikurikije zamezire batanga noneho bihite bidukomerera icyiza mujijishe mwe bw'abantu babahishe ariko ntimuhunga njyewe amahirwe nta warampishe ngo biribuze kungura kumukwepa ubwo ngiye kubona mbona abitwa bagatabazi bajyaga babaga inka nyine nk'agatabazi hariya mu kigerimani niwe wari ushinzwe kubaga inka ariko nta muntu nigeze mbona rwose yica
abitwa barigani abitwa bamacumu abo bantu ndi kubabwira bose mwibuke ko nta numwe nari nzi imbere ya genocide ngiye kubona mbona ibintu byadurunganyije batangiye kuzinga bazinze bamwe bagaca abandi bagaca abandi bagaca noneho kwa gatabazi ndabyibuka nagiye ku mugabo witwa Bosco Nyandwe ni Nyano yacuruza gurwago mbega niwe wari umucuruzi wo muri rakaritsiye mbona nawe ibintu by'ibidomoro bye by'inzagwa nta gaciro kibihaye mbona nawe aragiye ariko ubwo mpita ngira indi ngorane ya nyuma babana nababwiye bataza guhunga turi kumwe turaho ngaho nyine turimo turayagayaga turabibona ariko dufite ubwo noneho kakavuyo nyine k'intera hamwe ubwo zivanze n'impunzi n'abasirikare bo kwa Byarimana ntangira kubabona baturi hafi ariko tukabibona neza yuko ibintu byivanze noneho kakavuyo rero ngiye kubona mbona imodoka igonga inka inka nayo igonga wa mwana muri bane nabwo kudahunga witwa Claude Claude nawe araza arangonga twese turakumbagurika ariko kubera yuko ibyo ngibyo byo ntahago byari bikomeye urumva kugongwa n'inka umuntu yirirwa arokoka intera hamwe zingana gutyo nta n'ikintu umuntu yarabaye ubwo gihe ikintu nakoze ni ukwambuka umuhanda nsa nk'ujya gusa nko kujya kwikorera kontrole kugira ngo ndebe ko hari ikintu mbaye Claude nawe tuba turatandukanye kubera ko nawe asa nk'uwababaye ubwo muri uwo mugoroba inkotanyi ziba zigeze aho hafi ariko zari zitari zagera ngo nziboneye ahubwo abasirikare kwa Byarimana bo kwa Byarimana baraje bahita bajya muri ya nzu ya wa mugabo mbabwiye witwa Bosco wacuruzaga urwagwa ubwo abaturage bose bamaze kugenda njyewe nsigaranye nizo nterahamwe turariye icyo bakoze ni iki narabakunze bigirira agapeti kandi urumva agiye sinarirukaga kurya sinamenye ahantu bavanye inka sinamenye ahantu bavanye igice cy'ingunguru nabonye batetse kandi mbona barahishije tuba turanariye tumaze kurya bahita bambwira ikibazo nta nimeta mvugane saba ngaba kandi bambwiwe ni iki hari ahantu hari igiti cy'umuvumu kirimo inzuki ariko kikaba kirimo n'amatunda barambwira ati genda utuzanira amatunda rero turye ubwo yari nka deseri ubwo ndavuga na bangaba biroroshye ndagenda njye ku giti nacyurire cyane ntanacyurira ntibabandeba ndahita nikomereza ndagenda igiti nambuka umuhanda ndacyegera nkegereye ndagicunga nkazancunga haruguru mbora ntabwo bankurikiye mpita nikomereza nkomeje rero icyo nako ubwo bigeze mu masaha ya nimugoroba muri kiriya gice nta wundi muntu uri gusirikira noneho yame ibyuko ndigenderamo genyine rwose ndi kwidagadura ndanyije kubera yuko hahandi mu Kigerimani hari abantu bashatse yuko duhungana ubwo nari nabirenzeho gato bampaye umufuka w'ibishyimbo ndawikorera wari ufite ndamanuka n'intera hamwe nyine ziri kumanuka tugeze hano haruguru hari agahanda gasa nk'akajya kwandangamira n'akajya kurira amagabo nababwiye wigeze kumisha witwa Bimenyimana nshunga gutya kubera ko igifuka cyabaga ari kinini cyangeraga mu maso mbona intera hamwe zimwe ziwacu ishori ndavugane noneho ahanga mpita noneho ndeviya wo kugira ngo ngende mu muhanda werekezaga ntigatagara urumva bose barafite target yo kuza hano muri inzu ya kijyambere hano babumbaga njyewe mpita nshomokana wa mufuka ndadeviya ariko ndagenda nkutura ahantu mpita nanone nongera ndakontruna nzamuka umusozi nsa nk'usubira mu bice bya serikire buba burije bwije rero nibwo natekereje ndavuga se ndaguma hano ndagiye nyine nta makuru inkotanyi ntizari zaza intera hamwe z'abasirikare nazo ntitwahuje nzu ukuntu zambwiye ndazigeraho ntajyanye amatunda icyo ni ikindi kibazo ndanyije nibwo naje gake imvura yayisigwa manuka umwigombero wose ndaza nza hano mu nzu hano babumbaga amatafari ntose njya ku gicaniro cya mbere mpita nsanga abantu nyine bari kota ari benshi nta karero kari kungera ndakata njya ku cya kabiri ngeze ku cya kabiri nagize ingorane nkigera ku muriro ukimfata nahise mbona onkere wanjye
nyiri nkwaye yandebye ijisho nta kintu twavuganye ariko n'irya jisho rifite definition nange nta kintu twavuganye nahise mvuganye ni nko kumbwira ngo uratinyutse ukanzi ruhande uzi yuko bahita batwicana ikintu nakoze ni iki yewe nahise nisubirira inyuma ndasohoka muri cyakizu cyagatagara murabizi ko cyari gifite imiryango myinshi urumva zanteramwe zose zitekeyemo nazo zatangiye kugira ibibazo ubwo mpita nizamukira nsubira serikire ngeze ndi hafi kugera serikire nase nkaho ninjirira kwa Nzaramba Manuel uriya nyine wari Interahamwe shefu y'ibitero noneho mpageze ntabwo nari ntaye nahagera ariko ni mu gice cyacyo cy'inzu yabo ubusa nkaho uzamutse ahantu hameze nk'igishanga ubwo burenda guke ndi kugera munsi ngiye kumva numva abantu barandashe tavuga se nizantera ha niba abasirikare se bantumye bimeze gute noneho mpita nsa nkaho nkusha nyine urumva urugamba nari namaze kurumenyera ndakusha numva situation numva ntabwo yongeye kurasa ariko ngiye muri make nari mfite target yo kugira ngo nze ku muhanda kugira ngo menye abahara baribo niba ari intera hamwe zo kwa Habyarimana cyangwa niba ari abasirikare b'inkotanyi ubwo nza kongera nyine ndabuja ndazamuka ubwo nazamukaga nsa nkaho inzu isa nkaho inkavarinze kugira ngo ntaza guhita mpinguka ku muhanda direct wa muntu arongera arandasa andashe nasubiye inyuma nahise ngera ku nzu nyine arabona hari ukuntu abantu bacukura wese batare bayitinda cyangwa ngo banayubakire mu gusubira inyuma ngiye kumva numva wese nyiguyeho ariko kubera ko nateraga intambwe ukuguru kumwe gusa nk'ukujyamo ukundi kuguma hejuru ngiye mpita mfata insina ibinonko bikagwamo nanabyumva insina ndayifata neza ndayinonira ndatuza mara nk'iminota icumi ntago numva wa mugabo ntago yongeye kurasa mba nzamuye akaguru ndanza ntera intambwe ndazamuka ngera ku muhanda ngeze ku muhanda mpita mbona abasirikare ko nditegereza kubera ko ntarenze ibyo ariko mpita ndeba abo nabonye kare n'abo ndi kubona ngereranyije nsanga harimo ikinyuranyo mbona abo nabonaga banaganira ubona nta rugamba bariho abo nabo kwa Habyarimana abo mbonye mpita mbona ni abantu isura kugira ngo upfe kuyibona bibikara cyane ubona batarimbye bananutse ndavuga ntizi nizo icyo nakoze ni iki kubera ko hari wa wundi wandasaga navuze nti niba narimo simbizi ariko nazamuye amaboko ndababwira nti ngewe ntabwo genda interamo ntahubwo mvuye mu Masaka nagira ngo mbaganirize ibyanjye ngo barampobera bamubeye nahise mvuga ntizi nizo tu barangije barambwira wowe wigira ikibazo nitwebwe inkotanyi tugeze mu gihugu ahubwo hari abantu bawe wabuze baba bakiriho rwose bashiki banjye ubwo kuva cyagiye ntabwo nari nzi amakuru yabo icyo nari nzi ni uko mesaje mperuka mu gutwi hari umugabo wambwiye ko mama yasaze ndababwira nti nta n'umwe nkeka ariko mumboneye umugore wasaze ashobora kuba yaba ari mama barangije barambwira ati reka tubanze tugushakire imyenda wambare nasaga nabi cyane ubwo tubaturagiye ntago nta bikoresho bari bafite ariko barihutaga mu minota nk'ingahe twari tugeze mu ruhango mba mbonye imyenda mba mbasobanurira isitwari ku nimeze yose barambwira ati ubu ntabwo mu gipfuye uri mu maboko meza tuba turagarutse kugira ngo nyine bamfashe gushakisha nk'umuryango nk'icyo gihe ntawe nigeze mbona icyo nabashije gukora nk'abaturage bose babashije gusigara twagiye mu Uganda mure abantu batangira gushaka abandi ariko
aho ngaho nagira ngo nshimire inkotanyi cyane cyane kuko akanya kaburaga nubwo hari asigaye mbarwa iyo batinda gatoya nta kintu bari gusanga ariko imbaraga bakoresheje bakaturokora mbashimiye mfatanyije wenda n'Imana ariko hari undi muntu niba nabyita igikoresho tutajya dushimira kuko ntago kivuga igihuru cyangwa imibyuko muri rusange ariko mu gushimira nagera ngo mbwire inkotanyi yuko batwubatse kandi ubu twamaze kuvamo abantu na nyuma y'inkotanyi nyine bakoze leta bayishyira ku murongo bashyiraho ikigega farije iradufasha turiga dusoza amashuri tujya mu kazi dushaka imiryango natwe dukora imiryango yacu ariko ikintu kitubabaza n'ubu n'uyu munsi nuko imiryango yacu n'ubundi ibitubaza babana babatubaza basogokuru cyangwa abandi bantu bo mu muryango ariko ikintu kimbabaza nuko twebwe ntabwo twabasha kuyenda kukubereka amagufwa yabo ariko ikintu kimbabaza nuko n'abahutu babije mutadufasha ngo mutwereke abantu bacu wenda tubashyingure nta n'ikintu tuzabatwara muzaba mukoze ubutwari ariko birashoboka yuko inzira turi kujyamo ari nziza kandi hari icyizere cy'imbere hazaza ndabashimiye murakoze cyane.